ni press conference yatumiwemo na Choma Music Entertainment tugamije kugira ngo tubamurikire cyangwa se tubabwire imigabo n'imigambi y'igitaramo dufite ku itariki 22 z'ukwa 11 umwaka wa 2025 ni kuri uyu wa gatandatu aho muri imbere yanyu ni bamwe mu bahanzi bazadufasha muri concert kugira ngo igende neza cyane. Turashimira aba baraperi bafashije Papa cyangwa kugira ngo babashe kumukura aho yari ari no kumugeza hari umunsi wa none, kuba agiye gushyira ahagaragara album ye ya kabiri mu rugendo rutari rworoshye rw'imyaka 5, ariko Uwiteka yabanye nawe arashoboza amuha inshuti nziza zimufasha kugira ngo ibyo yakuze abona nk'inzozi ze bimubereye impamo. Ndagira ngo muri kano ka mwanya mpereye ku bashyitsi bakuru bari imbere yanyu umwe kuri umwe agenda abibwira, turaza no gufata akanya ko gufata ibibazo ndetse no uzamutangira cyangwa se kujya kubaza ajya haguruka yivuge n'uwashaka kubaza kugira ngo bize kugenda neza cyane. Ndagira ngo Judena adufashe aduhereze inyakiramajwi ahereye ari ku ruhande rwo hirya, buri umwe kuri umwe agenda abasha kubibwira ubundi bize kutugendekera neza. Murakoze cyane ubusanzwe Judena igihe wateguye igitaramo cya Papa Cyangwe, ariko dufatanyije na timu nini kugira ngo urabona Shema hariya, ariko ndashimira itangazamakuru muri rusange kubwo kwitabira. Icyambere ni umuziki nyarwanda kandi ntabwo mwaza hano mutawukunda, ndabiseguraho cyane aho kubera imbogamizi zabayeho n'imvura, ariko byanga bikunze birabaye kubera ko Papa Cyangwa kubona itangazamakuru ringana gutya imbere ye, media houses zitandukanye, kubona zaje kumushyigikira aba ari intambwe ikomeye kandi aba ari ikintu gikomeye ku muziki nyarwanda, by'umwihariko nk'amwe mugenda mumutera cyangwa se mudutera mu bitugu mwese. Ndabashimiye rero dutangiye igitaramo, intego yacyo kwari ugufasha umuziki nyarwanda by'umwihariko binyuze kuri Papa Cyangwa umaze imyaka 5 mu muziki, ariko nanone wari umaze kubona ko afite album yahuriyeho abahanzi benshi batandukanye. Muri kubona hano rero urugendo rwose rw'umuziki yashatse kurusangira namwe natwe n'abakunzi batandukanye b'umuziki nyarwanda, kugira ngo umuntu umubona wamubonye intego ziwe zizagaragarira mu gitaramo afite ejo bundi ku wa gatandatu. Umuziki nyarwanda rero nibyo kwishimira kubona umuhanzi nk'uyu Papa Cyangwe afite igitaramo kimeze gutya, yaranyegereye tubiganiraho, none byabaye impamvu. Rero ndabashimiye cyane, hano abahanzi batandukanye kandi ntabwo bigeze bamugora, ari nayo mpamvu n'igitaramo kizaba ku wa gatandatu nizeye ko abantu bose batandukanye bazaba bakirimo. Turahera hano iburyo bwanjye kuri Riderman, agenda ahereza inyakiramajwi kuri buri muhanzi, noneho tuze kugaruka hano kuri Betray abaterankunga nabo kugira ngo Elevare vs Papi aragenda bakira n'abavuga. Murakoze. Ko mukonje byatari ni kano kavura mwiriwe mumeze neza, turi hano tuje gushyigikira umuvandimwe wacu. Murabizi afite lebo yitwa Chuma Gang, sibyo ndavuga Chuma muravuga Gang, Chuma turi hano nitwa Riderman Redezo, nanjye ndi hano kugira ngo nshyigikire Lewis. Bamenyesheje yuko agiye kwizihiza imyaka 5 mu muziki. Imyaka 5 mu muziki ntabwo ari ikintu cyoroshye habe na gato, ngira ngo murabizi ni urugendo rutoroshye habe na gato, haba mu gukora umuziki, haba mu kwiruka no guhangana n'itangazamakuru. Murabizi nubwo muri inshuti zacu hari igihe namwe mudutega imitego,
imyaka 5 rero kubinyuramo no kubaka fan base ntabwo ari ikintu cyoroshye kuba yimazemo rero imyaka 5 akatubwira yuko agiye kubyizihiza twarabyishimiye niyo mpamvu turi hano kugira ngo tumushyigikire murakoze cyane Yo, abasaza bimeze bite man? Wanyita P-Fla, Power First Ladies after over NY, you know what I mean? Yeah. So man, so banje kubasuhuza tungahaye peace mwese. So my peace cyane ku mutima, ni iby'agaciro nanjye kuba ndi hano murakoze cyane ndabikunze. So cyane navuga so shout out kuri team ya Cyuma. So Cyuma music shout out cyane ku my young brother. So yarandabuye nishize yarandabuye yarambwira ati mandega ndimo nategura Paul ngiye na team yanjye turi gutegura Paul imyaka 5 niyo zandi daje n'insaski. So urumva na album bita so now or never. So nabonye urugendo rwayo so kandi proud cyane na young bro wanjye young king proud cyane. So nandi proud kubona indangane by'agaciro so shalom so tuzareba sanade uko bizagenda kandi neza ko ari neza ariko original. Urakoze cyane nanjye ndabasuhuje mwese ko muri hano nta kintu cyatari mfite cyo kuvuga usibye kubanza gushimira ndabanza mbere ku Mana yatumye twese tuba turi hano tugahura bikanashoboka nta kibazo cyabaye Mana yahabwa icyubahiro ikindi ndashimira cyane itangazamakuru nibo bantu bakurikira Imana muri gahunda z'urugendo rw'umuziki hanyuma nkashimira by'umwihariko abantu bose bari kumwe na Papa Cyangwe kuko uyu munsi njyewe ntabwo ari bwo bwa mbere tugiye gukorana na Papa Cyangwe yamaze kuba umupatina wanjye bikomeye cyane ntabwo ari ubwa mbere ndumva mbere yuko izizi imyaka 5 twarigeze nanone guturarikana hanze ya Kigali so abantu bose ndi kubona n'ubundi bari baramufashije Jiden arimo Papi n'abandi bose bari muri team nabashije kubona amaso yanjye mu barondore abo bantu nabo nabo umumaro cyane bameze nk'abanyamakuru ku rundi ruhande. So, jewe rero I goes by the name of Mr. Shkwiri Shkwita, Betray, aka Landlord, East African Baby, Bishop, urakoze cyane. Hola, ni Racine, nanjye naje gushyigikira umuvandimwe Papa Cyangwe. Ni ku isabukuru tugomba kubikora ku wa gatandatu tuzaturi kuri kandi turabashimira bari kudusapotinga twese tu. neza nitwa Manani Manzi ndi umufana ukomeye cyane wa Cyuma Gang nanjye nzaba mari kuri anniversary y'imyaka 5 tuzabana murakoze cyane numva ko buri umwe wese yiteguye kandi ndibaza ko n'abandi bantu bose twagiye tubona promotion atandukanye nabo biteguye kuza kumushyigikira bari n'iby'agaciro wenda nyigabuze kubona abarigents na Riderman P-Fla Dafkin muri rusange baza gushyigikira Papa Cyangwe maze imyaka irenga 20 muri uyu muziki rero kumva ko bari kuza gushyigikira umuhanzi nk'uyu bari iby'agaciro ijambo rero narisubiza Gahiro unayoboye ikiganiro kugira ngo anatwakire n'abaterankunga ariko nanashimira Ingufu G Limited Decor so asante sana tukamufashe tukamukorera mu ngata abakoze cyane ndashimira abafatanyabikorwa turi kumwe na Rujama Phones Shop nagira ngo nawe mumere nyakira amajwi abatazi Rujama nanamushimira cyane hano ndi kumwe na Benovia n'uvuga ngo ni umuhungu n'umuzukuru wa Rujama abatazi Rujama turamushimiye cyane. Hari telefone abonye hariya abasizana basinya hano imbere nta kibazo iyo telefone muziza jamandika rero twishimiye ko kandi nagira ngo babwire ko twiteguye kugenda twese tubona tumeze neza usibye gutera inkunga icyo gitaramo urushanwa tuzaba dufite na surprise abandi bantu bazaba bakijemo ntekereza ko ibyo tutari twabibabwiye yaba abahanzi bazaba bari kuririmba hari ibihembo umwe muri bo uzapafominga
abantu bakishima abanyamakuru bafite byinshi mubikiwe iki gitaramo kandi cyiza cyagenda neza Bashimiye cyane kuri Rujama turamushimiye cyane turi kumwe kandi na Kigali Protocol ihagarariwe na Tidena ndamushimira cyane twabanye mu rugendo rwa album ya Bigebanje ya Papa Cyangwe ya bito yabaye tuhera mu karere ka Musanze tuyikomeza mu karere ka Rubavu abo twari kumwe harimo Bushari harimo Bitway harimo Kigali Protocol ndetse n'abandi byagenze neza cyane adukundurire agaseke k'ibyo atwishiye kuri uyu wa gatandatu Papa Cyangwe Kigali h'umugwa murakoze mbere na mbere ndabashimiye kuba mwemeye kwitabira ni iby'agaciro gakomeye cyane ndishimye cyane mu mutima wanjye Imana ibahe umugisha hanyuma ni urugendo rw'imyaka 5 ngiye kwizihiza maze mu muziki iyo hatabaho ko muhari ntabwo byari bukunde iyo mutaba muhari ngo munshyigikire munyandike inkuru mu biganiro ntabwo byari bizakunda ndabashimira cyane nayo mpamvu uyu munsi nifuje kuba ndi kumwe namwe kugira ngo tuganire nshimira abahanzi bagenzi banjye bakuru banjye nakuze ari abantu mfatira nk'icyitegererezo numva mfite no kuzicara ahantu bari muri iyo myaka 5 ikintu cya mbere nishimira no kuba nicara ahantu abantu nifuzaga kubabona none nkaba nicaranye nabo ni iby'agaciro cyane ndashimira Riderman by'umwihariko ko yaremeye kumfasha akemera kuza mu bintu byanjye Imana iguhe umugisha ndashimira Pifla ndashimira Racine ndashimira Bitray ndashimira Baran Manzi Benovia n'abandi bose ndashimira Joshua Kigali Protocol by'umwihariko ko n'umwe mu bantu bambaye igitekerezo cya mbere cy'uko twakora iyi event none tubishyize mu bikorwa nyine bigiye kuba ndashimira Shema umunsi ku munsi abahari ku bwanjye shimira Papi namwe mwese Imana ibahe umugisha murakoze hari n'abandi wenda bagiye baza imyaka 5 babasha guhimba umuziki ari naho leta yafatira ko muri Riderman adufasha we amaze imyaka 15 umuziki kuzamura abaye umuntu udasanzwe wo muri bitaramo agaragaza nyine kudacika intege right ayibonye Papa Cyangwe byose ari mwavuganye initiative yiwe ravuga tutaza gushyigikira imyaka 5 na masomo yavuyemo ariko ni muto kuri wowe kandi harimo ibyo kwifuza ubona ari n'aya masomo 3 wanyuzemo kuri kumubwira kubakira mu myaka 5 kazaba umuraperi munini nk'uko ntabwo yabizi hanyuma bakajya mu myaka 5 nawe mbikomojeho wanyuze mu byiza unyura muri rebo igihe kiragera ukibatandukana ariko urakomeza urakora ahubwo noneho urushaho kudahita afurika sheni yawe iragenda iri iragaruka biriya bihe ntibyagukomerekeje kugeza ubwo wari kuvuga ariko ubundi bino bintu najemo ko nicuriza nta ubundi wabiri kujya muri biriya ibyo bihe wahanganye nabyo gute hanyuma nayivuze iki muri rusange icyo wahise nawe n'umuntu cyangwa se umuntu kuki ari umuntu muri rusange yafasha mbona nasoreza kuri Pifla mwahuriye mu ndirimbo n'abatafu bose ariko nawe yumvikanamo uyu munsi ari no muri konseri yawe navuga ko ari ikintu cyiza kuko uravuga ko ni inzozi nyine wari ufite muri uyu munsi wicaranye kuri table na Pifla ni inzozi kuri wowe navuga ko uzaba impamo ugiye muri ino konseri y'umuvandimwe muto kuri wowe ariko nyine harimo n'abaraperi baza ukabona baragerageza baracika intege abana nabo nyine baba bakeneye inama zabo bya bintu wanyuzemo kukubwira ko bishoboka ni ibihe bintu bibiri uwo mwana muto uri gutangira nawe urabumva abo ujya mu gukomeza kuririmbo zabo ni ibihe bintu na bibiri ubona biri kuranga umuraperi agiye kubakiraho ariko nawe wenda nagije ko waduteguje album mwakora ngo muri amezi angahe sinzi naho ugeze mu murakoze urakoze cyane ntabwo navuga ngo ni ibintu yagakwiye kunyigiraho kuko byinshi muri byo asanzwe abifite icya mbere no gukora cyane kuko abafana badushyigikira kubera yuko dukora iyo udakora babafana bakuvaho kandi asanzwe ari umukozi so ntabwo navuga ngo ni ikintu ugiye kumwigisha icya kabiri ni ubudaherana ushobora guca mu bintu byinshi cyane biguca intege ariko ibyo byose ugomba kubirenga ukabigusha imbaraga ugashyira umutima ku kazi
ntucike intege icyo ari cyo cyose ucamo ntikiguca intege ku buryo wavuga ngo ndabihagaritse oya ahubwo ugakomeza ugakotana kandi mbega byasanzwe bifite kuko hari ibyanyuzemo byagakwiye kuba byaramuciye intege akava mu muziki ariko nanone umunsi aracyakomeza icya gatatu nacyo mu by'ukuri ni byinshi yego ariko wambwiye bitatu icya gatatu ni uguhorana abafatanyabikorwa yaba ari abo mukorana mu itangazamakuru abahanzi se mukorana amakampanizi n'ibindi byose kandi ngira ngo nabyo uyu mwanya biragaragara yuko bihari so ni byinshi ariko kuri bitatu navuga ibyo ngibyo ntabwo navuga ngo nibyo ndi kumutoza kuko deja biragaragara yuko bifite murakoze cyane Papa cyangwa ni young brother nk'uko nabivuze ni young bro wanjye ndi n'umufana so ntabwo iyo ngeze kuba ntamwemera ntabwo nari kuba nicaye agato uyu ngiyi ntabwo ari buri muhanzi ngiye mbikorera hari n'abo mfana ariko tutana kwicara so ngewe nuko nkomeze tu sibyo anyway so ngewe King Lewis turaziranye muzi muzi mbere yo gukora n'umuziki nari muzi tuziranye so urugendo rwe rero yakoze ibintu yagiye aca mu bintu bitandukanye so I was there byinshi muri byo ndabizi nari mari struggle ye ndayizi cyane nari mari so nta kintu rero kinshimishije kiri kunshimisha right now mu kubona success mu kubona ukuntu umuvandimwe wanjye my young brother muri rusange ukuntu agenda azamuka umunsi ku munsi so ni ibintu rero byagakwiye kuba inspiration kuri buri muhanzi wese n'abo bahanzi batoya babwiraga so ndabisubiriza rimwe byose so byagakwiye kuvuga ngo King Lewis so ariwe Papa cyangwa of course King Trip urumva n'abandi bagakwiye n'abandi barumuna be kuko hari n'abandi bari gushaka kujya muri game nawe bashaka kujya muri game n'abandi same business nawe arimo so abo nabo rero bagakwiye kumureberaho nk'uko nanjye mfite abo narebeyeho bakuru banjye barebeyeho ngo bati biriya bintu nanjye ndashaka kubikora so niko ubu ngubu nawe ni time ye hari n'abandi bantu bato bari kumureberaho rero so I believe yuko ari neza so kumurebeyeho akaba inspiration ugomba nubwo wavuga ati wenda idol sibyo ukajya umanika amaposteri mu cyuma nk'uko twabikoraga kera tugiye twamanikaga amaposteri whatever so ntabwo waba uyobye cyane kuko King Lewis ari mu kazi so King Lewis ari mu kazi cyane so album ye Now or Never ndumva twahuriye muri studio so yaraducekinze ndumva yarampamagaye arambwira ati yo big bro imeze bite ni cheo ni fresh so hari agasession nshaka ko dupanga n'iki ndimo ndakora ball gutya so arambwira ati ariko ntabwo ari we wenyine ndashaka TG yose ndavuga TG yose ko numva bikaze cyane so imagine yuko twageze stu tugiye gukukinga n'iki mani nsanga TG yose yayizanye yose n'igihe waburaga urumva nasanze n'igihe waburaga muri urumva mu gikoni n'igihe waburaga so ndavuga manega shout out cyane kabisa urakaze kuba wahuriza hamwe bana ba gang ino gang yose ukayifata ukahita uyifungirana mu gikoni yose icyarimwe nega you crazy urarenze so dutangira kwandika amaverse n'iki byose so byaradushimishije ukuntu yadutekereje urumva ukuntu adutekereza ati barana ni bakuru banjye so shout out cyane kuri King Lewis Papa cyangwa na team yose management team yose shout out cyane kuri mwese ndabashimiye cyane so ku kijyanye na album yanjye hari abantu nagiye niyasosiye nabo mu bihe byashize so I guess ugasanga tugeze kuri level yo kwitana ba bwana ukuntu sibyo uyo wagakwiye kuba ariwe wakoze ibi ngibi ngo kuki utabikoze ngo n'uriya bagomba kubikora so hazamo nyine ibintu nk'ibyo bituma ngewe mfata bolo zanjye nsa nkaho nsibye tukuntu abaproducer bamwe na bamwe batari serious batangira gufata bolo zanjye bazishyira ku macano yabo za gusa indirimbo bakazisora zitabastarinze nta kimwe za fake cyane biri aho ngaho so nahise mbwira okay it is what it is ibi ngibi birabaye ariko ntawamenya tomorrow you never know so ariko ubu ngubu natangiye bolo yanjye urumva ishobora gusohoka mu gihe gito cyane gishoboka urumva so natangiye from the scratch so shout out cyane kuri Riderman shout out ku Bisumbizi so ko aho ahantu hose tuba dufite joint urumva avuga ati anytime
ushobora kuba twasohora ibintu kandi nubwo bimeze neza biri constructive biri ku murongo fresh. Thank you so much. Yego murakoze. Ku cyo wambajije cyo kuba niba naratumiye Rocky, ntabwo natumiye Rocky wenyine kuko yari timu nini twabanaga, natumiye timu yose. Hari amahirwe menshi cyane ko bazitabira, cyane ko batahakanye baremeye, so barahari. Hanyuma ku kijyanye no kuba uyu munsi narafashe risk cyangwa se afata initiative yo kuvuga ngo njye nanjye gutegura igitaramo cyanjye, zari inzozi zo kuvuga ngo kuba naza mu muziki nkamara umwaka umwe, 2, 3, 5. So rero ni ibintu nagombaga guserebura nkabyishimira, kuba noneho mfite amahirwe y'umunsi yo kuba nasaba Riderman ubufasha akabuma Pifla, B-Train n'abandi bose. So rero nagombaga kubyaza ayo mahirwe mfite uyu munsi ayakoresha, ari nayo mpamvu album yanjye yitwa Now or Never, ubu cyangwa ntibizigere. So rero uyu munsi niwo munsi mfite amahirwe yo kuba ndi kumwe n'aba bantu bampa ubufasha gutya, niyo mahirwe mfite ndi kubabona gutya, rero niyo ngomba kubyaza umusaruro. Yego. Yes, murakoze. Amazina yanjye nitwa Sort Official, aba murira Sample TV show. Ikibazo cya mbere ndakibaza ku bijyanye n'icyubahiro rero twebwe natwe ubwacu hari icyo dufite tudashobora gutakaza, nuko twakinwa cyangwa tutakinwa tuzi agaciro kacu, twakinwa tutakinwa tuzi agaciro kacu. So icyo nicyo cy'ingenzi. Naho ubundi ku bijyanye n'umwanya duhabwa cyangwa se uburyo dukinwa n'ibindi byose, ngira ngo byo kubimbaza waba ugiye kumbaza ikintu wowe ufitiye igisubizo kurusha uko njye nakikohereza. Murakoze cyane. Yego murakoze. Album Now or Never yanjye ni ahantu ihuriye n'umuryango, kuba narayikoze wenda nabikoze kubera ko ariko nari ngize uwo muryango, cyari igitekerezo nari mfite mbere y'uko nagira umwana cyangwa nagira uwo mudamu. Hanyuma mama wanjye ni umwe mu bantu banshyigikiye kuva ku munsi wa mbere n'uyu munsi, niyo mpamvu ari we muntu wa mbere nubaha cyane nanakunda cyane. So ikindi cyo kuba muri urugendo rw'imyaka 5 hari ibintu byinshi byagiye bibamo nyine bihindura, ariyo mpamvu nyine nanjye nafashe initiative yo kuvuga ngo reka n'uwo papa cyangwa ukora kurenza kuvuga. Yego murakoze. Murakoze. Hanyuma Emi Kabaka